umuti w'umwuma ORS. Ubusanzwe ORS mu magambo arambuye bivuze oral rehydration salt, bityo ibi bisobanuye ko ari uruvange rw'isukari n'umunyu ku rugero rungana. Uyu muti w'uru ruvange ukoreshwa mu kurwanya umwuma ushobora guterwa no kuba umuntu yarwaye impiswi cyangwa kuruka kukaba yatakaje amazi menshi. Uyu muti ukoreshwa mu gusubiza amazi ku rugero rukwiye n'imyunyungugu mu mubiri iba yamaze gusohoka. Abyumvikane neza, akuye umuti witabazwa mu kuvura no kwirinda umwuma mu mubiri uturuka ku mpiswi ziba zatewe n'indwara zitandukanye harimo n'indwara ya kolera. Uyu muti ukozwe ku buryo wongera gusubiza amazi ahagije mu mubiri. Uyu muti kandi urimo sodium ku rugero rungana neza na glucose, kimwe n'indi myunyungugu nka potassium, chloride na citrate. Reka dutangirire ikiganiro ku bintu bigize uyu muti uvura umwuma. Bitewe n'aho uyu muti wakorewe ndetse na buri gihugu, ibiwugize bigenda bitandukana ariko bigomba kuba biteye gutya. Uburyo bwa mbere uyu muti ubukozemo ugomba kuba ugizwe na glucose cyangwa isukari ibingana na milimole 75 kuri litiro. Ibigomba kuba ingana na sodium irimo ariko ntigomba kurenza milimole 111 kuri litiro. Uburyo bwa kabiri uyu muti ubukozemo ni uko ugomba kuba ugizwe na sodium cyangwa umunyu ungana na mil equivalent 75 kuri litiro. Aha nawe ugomba kuba uri hagati ya mil equivalent 60 na 90 kuri litiro. Uburyo bwa gatatu uyu muti ubukozemo ni potassium igomba kuba iri hagati ya mil equivalent 15 na 25 kuri litiro. Uburyo bwa kane uyu muti ubukozemo ugomba kuba ugizwe na citras igomba kuba iri hagati ya milimole 8 na 12 kuri litiro. Uburyo bwa gatanu uyu muti ubukozemo ugomba kuba ugizwe na chloride igomba kuba iri hagati ya mil equivalent 50 na 80 kuri litiro. Reka dukomereze ikiganiro ku buryo uyu muti uvura umwuma ukoreshwa. Uyu muti uboneka nk'agafu kaba kari mu dushashi, bityo agasashi kamwe ugashyira mu mazi meza atetse neza mu gakombe cyangwa akarahuri ka mililitiro 200. Iyo uyu muti umaze kuwukora ugomba guhita unyobwa wose ugashira ako kanya ntabyo kuwusigaza. Ku rundi ruhande, niba ari ukuwuha umwana muto cyane, urugero munsi y'umwaka cyangwa niba adashoboye kuwunywera rimwe, ushobora gukomeza kugenda umuha gake gake ariko ibyo ukabikora mbere y'iminota 30 umaze kuwukora. Byumvikane neza ko ntugomba kurenza isaha umuti ugiteretse. Igipimo cy'umuti ugomba kunywa cyangwa guha umwana ugenwa na muganga cyangwa ukabaza farumasi ye igihe ugiye kuwufata muri farumasi. Reka tukwibutse ko nibwo kudusashe twinshi biba byanditseho ku muti ugomba guha umwana, ni byiza kumushishikariza kunywera rimwe wose. Reka dukomereze ikiganiro ku gihe uyu muti uvura umwuma utangira gukora. Uyu muti utangira gukora vuba cyane ndetse n'umwuma ugenda ushira hagati y'amasaha 3 ndetse n'amasaha 4 umaze kunywa. Ibimenyetso bishobora kukwereka ko umwana afite umwuma ni ukubona umunwa we wumye, akarira ariko amarira ntaze, ndetse no kubona acecetse cyane cyangwa ari gusinzira cyane. Ku rundi ruhande, ibindi bimenyetso ni ukuba umwana utangiye gukura ubona nyara gake ugereranyije n'ibisanzwe nka kabiri cyangwa gatatu ku munsi. Ubusanzwe impiswi akenshi ku bana zikunda guhita azizana n'uburwayi ukabona umwana acitse intege cyangwa akaruka. Mu gihe cyose ubonye agenda arwara aruka kandi ari guhitwa cyane, ni byiza guhita umuhera umuti wose icyarimwe. Abyumvikane neza ko nanone gukoresha mwinshi mu nda ushobora gutuma agenda arushaho kurwara cyangwa se guhita ahuruka. Ariko mwitonde kuko nanone gukoresha mwinshi mu nda ushobora gutuma agenda arushaho kurwara cyangwa se guhita ahuruka. Ku ruhande rumwe ushobora kuwukorera rimwe hanyuma ukagenda umuha gake gake buri minota hagati y'itanu n'icumi niba wakoze mililitiro 200. Ku rundi ruhande ushobora kuwukorera rimwe ukagenda umuha mililitiro 10 buri minota 5 cyangwa se mililitiro 20 buri minota 10.
Ikindi wamenya nuko uyu muti uvanga n'amazi meza gusa, ntugomba kuvanga n'ibindi byose biryohera cyangwa se amata. Reka dukomeze ikiganiro ku ngaruka zishobora gukomoka kuri uyu muti uvura umwoma. Uyu muti uvura umwoma ushobora kuwufata igihe ubyibukiye mu gihe waba wibagiye kuwunywera igihe usanzwe uwunywera. Mu gihe waba wahaye umwana umuti mwinshi, reka tuwamare impungenge ko ntacyo wamutwara, ariko mubyumve neza ko atari byiza kubikora. Ubusanzwe uyu munyu banywa mu mazi kenshi ntangaruka ugira, ariko mu gihe ushobora kumva waguteye ikibazo ugomba kubimenyesha muganga. Ako bindi bibazo byose wagira ku ikoreshwa ry'uyu muti, ugomba kubaza muganga cyangwa farumasi ukwegereye by'umwihariko mu gihe ugiye kuwugura. Reka tubibutse ko ushobora kongera gukurikira iki kiganiro kugira ngo usobanukirwe neza kandi ugirirwe akamaro n'ibitumaze kubaganirizaho. Reka tubibutse ko dukora ibi biganiro tugamije guhugurana no gusangizanya ubumenyi ku ndwara abantu turwara, imiti ivura ubwoko bwose bw'indwara, ndetse n'ibiribwa bikungahaye ku ntungamubiri zifitiye akamaro umubiri wacu. Reka dusoze mbibutsa ko baca umugani mu Kinyarwanda bagira bati: abatabizi bicwa no kutabimenya. Natwe tukagira tuti: abatarabimenya bicwa nuko batarakora subscribe kuri iyi channel Mizero Media ngo bamenye ko amagara ari ubukungu kandi ko kwirinda biruta kwivuza. Niba utarabikora, nyabuneka kandi subscribe kandi ukande kuri iyo nzogera byegeranye, kuko nibwo buryo bwonyine rukumbi buzagufasha kubona ibindi biganiro tubategurira. Ikindi kandi wadusanga no ku mbuga nkoranyambaga zacu zose, Facebook, Instagram ndetse na Twitter, ujya ahashakirwa ugashakisha Mizero Media ubundi ukadukurikira. Kudusangiza ibitekerezo byanyu ni ingenzi cyane, bityo ubaye haricyo wifuza kutubaza, haricyo wifuza kudusobanuza cyangwa haricyo wifuza kutwunganira kuri ingingo ndetse n'izindi twabagejejeho, nyabuneka twandikira muri comments hano kuri iyi channel. Mu gihe wakunze ikiganiro twabagejejeho, kanda like ubundi ntiwihererane ubu butumwa, ukoreshe ya ubisangize inshuti n'abavandimwe bawe kugira ngo nabo basobanukirwe uburyo bwo kubungabunga amagara yabo. Iki ni ikiganiro Amagara n'Ubukungu. Ikiganiro mutegurirwa na Mizero Media ni ikiganiro mukurikira buri wa kabiri, ku wa kane ndetse no ku wa gatandatu. Amahoro y'Imana abane namwe kandi tubifurije kwirinda mbere yo kwivuza.